musaza ufite amateka mu buzima bw'Imana cyangwa se mu iyobokamana. Ni umusaza udakunze kugaragara cyane mu bintu by'itangazamakuru, ariko ukurikiye amakuru y'uburyo yakijijwe ari buze kubigarukaho bitubwire mu buryo tuza kuba tuganira. Iyo ukurikije umurimo w'Imana agiye akora muri korali, ivugabutumwa n'ahandi, ni umusaza mu by'ukuri dukwiye kwifashisha tukaganira mu buzima bwa buri munsi, cyangwa se inshuro nyinshi tukaba twaganira. Rero nagira ngo mbararikire kumva neza no guha umwanya iki kiganiro. Kiraza kugaruka cyane mu kwaguka se umuntu akura gute, twaguke mu biki, ni izihe mpamvu zikwiye gutuma umuntu yaguka, ni izihe mpamvu zikwiye gutuma umuntu akura akava mu bwana akaba mukuru. Nk'uko bisanzwe mu buzima, umwana aravuka agakura akagenda akazageza mu gihe cyo gusaza, ariko yaratangiye ari umwana. Hari ibyo rero mu buzima busanzwe biba bikenewe, no mu buryo bwa mwuka mu gakiza hari ibyo Bibiliya itubwira, hari ibyo Umwuka Wera atubwira byerekana umukristo ukuze, cyangwa se uburyo umuntu akwiye gukora akagera ku kigero cya Kristo. N'abatindiye rero reka twakire muzehe Ndabakoranye Feliciyane, namuvuze, hanyuma atangire asuhuza abantu bamukurikiye. Namara kubasuhuza turamuha ikaze, hanyuma adusengera Imana, noneho tubone kuganira. Karibu muzehe. Murakoze. Nk'uko wabivuze nyine nitwa Ndabakoranye Feliciyane, mvuka mu karere ka Kamonyi. Ibyo bihagije ku murenge wa Mugina. Mu by'iyobokamana nyine mbarizwa muri paruwasi yabaye ya Musambira, itorero rya Mbati, ADPR. Ahazwi cyane nko ku Mugina. Nko ku Mugina. Ku Mugina nibyo bimaze igihe, nuko wenda bavuze bati ibaye paruwasi ya Musambira. Ku Mugina wa Jenda na Kabugondo. Hanyuma rero twagira ngo udufashe gusenga Imana kugira ngo ikiganiro tugiye kuganira Umwuka Wera atuyobore. Turagushimiye Data kuko uyu mwanya tugezemo, tugushimiye gahunda yawe, tugushimiye n'iki gitekerezo, tugushimiye kuko ari we tangiro ry'ibintu byose, uba n'iherezo rya byose. Aha tugeze rero naho ni wowe, niyo mpamvu tugushimiye. Ariko byose biratambutse, ariko ubu tugeze muri ibi ngibi, niyo mpamvu tugukeneye kugira ngo ugumane natwe, cyangwa se natwe tukumve, kugira ngo uyobore izi ntekerezo, uyobore umwuka wacu, uyobore imibiri yacu, mbese utuyobore kugira ngo ibyo tugiye kuvuga bigira umumaro ku bwoko bwawe, uburiho none n'ubuzaza ahagiye kuza. Turagushimira ko watangije byose, uzanaheruka byose, ariko uyu mwanya turagukeneye kugira ngo aha tugeze tukubone cyane. Bana natwe muri byose rero, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibumugisha muzehe. Hanyuma hari abantu badukurikiye batakuzi, batazi amateka yawe, batazi mu iyobokamana, ariko ngewe nk'umwana wareze, nanjye umaze gukura, hari byinshi nzi, hari ibyo nabonye, hari n'ibyo nabwiwe n'abandi mwabanye mu itorero, yaba ari abahari ubu ngubu n'abatagihari. Rero hari abantu batakuzi, batazi amateka yawe. Hari nkayo wenda ngewe nzi tutagiye kugarukaho none, ariko mu biganiro by'ubutaha tuzabigarukaho. Hari amakuru nzi cyane cyane y'indirimbo zikomeye cyane, indirimbo nziza zakunzwe cyane mu Rwanda, ndetse n'ubu ngubu abantu barazikunda, nubwo atari benshi cyangwa se atari bose, ariko barazikunda. Harimo nk'indirimbo yitwa Umuyoboro, ntabwo twavuga amateka ya none aha ngaha, tuzabiha igihe cyabyo. Hari indi ndirimbo yitwa Saha Gusa, iraza kuba irimo inagaruka mu kiganiro cyacu, kubera ko
turaza kucyubakira ku ntego yitwa kwaguka, nk'uko mubibona ari nayo cano, ariwo murongo dukoreraho witwa kwaguka. Niyo mpamvu tuza kugaruka kuri izo ndirimbo, kandi ndabizi neza ko izi ndirimbo ni igitekerezo cy'umwuka wera uri muri wowe, ku buryo imirongo izigize, imirongo izanditse n'izindi tudashatse kuvuga zose nzi neza nk'umuntu ukuzi. Nakuze nkureba muri korali twarangurura, nakuze nkureba ibikorwa mbireba, ariko hari abantu batabizi cyangwa se bakeneye kubimenya. Se ubwaguke gutangira umurimo w'Imana uri mu kigero runaka watangiriyeho, wenda abadukurikiye batari bamenya, ukagenda ukura kugeza ubwo umaze kuzana imvi muri muzehe, nyine abantu bose bakubona uri umuntu ukuze. Habamo intambara, habamo ibibazo, habamo ikise. Umuntu ni izihe nkingi za mwamba wagiye ukoresha, wagiye unyuramo, ujya ubana nazo, mu buryo uyu munsi twumva tukishimiye ko tukubona nk'umusaza w'ubukombe, kandi mu itorero twifuza kuba tukirebera. Murakoze. Ndumva hari ibintu byose twabyubakira ku ijambo ry'Imana, tukabanza tukarisoma, ibintu byose wenda turi buganire bigaheraho. Ndumva rero wafata Bibiliya ukaturebera mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 6 umurongo wa mbere. Abaheburayo igice cya 6 umurongo wa mbere. Haranditse ngo nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu byambere bya Kristo, tukigira imbere ngo tugere aho dutunganirizwa rwose, twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri, ari bwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana, cyangwa ngo twongere kubigisha ibyo kubatizwa no kurambikwaho ibiganza no kuzuka kw'abapfuye n'iby'urubanza rw'iteka. Icyakora Imana nibikunda tuzabikora. Numvise ijambo ry'Imana twarigira urufatiro. Yego. Nyine amazina yanjye nayavuze. Ibintu byose wenda tugiye kuvugira hano nibyo muri Kristo Yesu. Kuko biravuga ngo tukwiye kwigira imbere, sibyo ntiduhore mu byambere bya Kristo. Urumva rero ibintu byose turi buvuge nibyo muri Kristo Yesu. Mu mwaka rero wa 1980 kwezi kwa 12 ku itariki 24. N'amatariki urayibuka? Ndayibuka kuko niho ninjiye mu rusengero bwa mbere rw'abapantekoti cyangwa se ADPR. Urihangana kubera nyine amatsiko menshi mba mfite. Muri 80 ADPR yari ifite insengero yubatse zubakitse, cyangwa ni kwa kundi bashingaga ibiti bagashyiraho ibishara n'amakoma cyangwa na shitingi, icyo wise urusengero? Oya, icyo gihe urusengero rwari ruhari. Ntabwo zari nyinshi, wenda nk'icyo cyahoze ari nka prefegitura ya Gitarama. Harimo insengero nkeya zishobora kuba zigera nko muri 3. Ubwo ni urwo kurugarika? Hari urwo kurugarika nyirizina, hari urwari Kareba ubwo hari muri komine Ntongwe. Muri Ntongwe. Hari n'izindi zabaga ruguru muri Mushubati, niko nkeka muri Mushubati. Ntabwo nibuka, ariko icyo gihe hari insengero ntoya zari nkeya. Rero urumva ko zari ubwo zibaye 6 n'eshatu. Ubwo rero zari insengero ntoya, n'ubundi natwe twari bake icyo gihe. Muri 80 ku musozi bita Kiboga, muri mu murenge wa Rugarika. Umurenge wa Rugarika nibyo. Aho hantu niho mbese ubutumwa bwari bwatangiriye muri no prefegitire mu buryo burimo ububyutse. Ikareba bari bahari mu buryo bw'idini,
bitarimo mbese agashyushye n'iyo ruguru muri za Mushubati ariko hariya ku Rugarika nyirizina Ikiboga bwari ubutumwa nyine ubutumwa mbese navuga mbese ububyutse hari ububyutse niba muntu yabyita ubutumwa bwari buhageze mbese ubwo rero bwari bwatangiye 78 mu mpera bigeze muri 80 noneho ADPR nyirizina babura ikibanza bwa ku rusengero ngire urumva narwinjiyemo kuri iyo tariki ariko bari bamaze igihe bakora muri ako gace hose ubutumwa bwarahageze birumvikana ko ari ukiri n'umusore nari nkiri umusore muto ahubwo nari umusore muto kuko igihe nari mfite imyaka 17 mfite imyaka 17 urumva ko nari agasore rwose umva ngo twaragizaga amashuri abanza twagira amahirwe hakabamo abatsinda bake bagakomeza noneho rero abasigaye bandi b'abanyamahirwe bake nabo bakajya mu mashuri y'imyuga hari make nayo ubwo rero muri 80 ngiye ubwo nari ndangije amashuri y'imyuga twayigagamo imyaka 3 muri 80 nari narangije nari agasore rero gato imyaka 17 ubwo rero niho ninjiye mu rusengero kandi ninjiyemo ni nabwo nahise nihana nkuko twabibonye muri ariya magambo mu Baheburayo ubwo mpita nihana uwo mwaka ubwo niho nakiriye Yesu Kristo cyangwa se ibya Kristo niho byari bitangiye muri ngewe muri 80 ku itariki 21 z'ukwa 12 urumva rero ni urugendo rurerure ubu tugeze muri 2021 urumva ko imyaka 40 yashize urabyumva ubu niho nabisobanura umuntu rero nawe kera byari ijambo ryabasa bose kuvuga ngo imbabazi urukundo ziko naryo ari ijambo rifite ukuntu ryagutse rifite ukuntu ritekerezwa ukumva urashonje icyo usonze ukacyita kugikunze ariko ntabwo ugikunze ahubwo ugisonzeye cyangwa ukumva urakirarikiye cyangwa wowe icyo ngukeneyeho ukagira ngo nukugukunda kandi ahubwo nuko hari icyo ngukeneyeho ikikwerekana ko atari urukundo nuko iyo maze kukigukuraho biba birangiye ntabwo nongera guhurira nawe nibwo rero iryo jambo nibwo buryo turigira ariko urukundo ni ugutekerereza undi muntu none Imana ikubwiye ngo wowe uzakunda umugore wawe nta bindi rwose ni ugutekerereza umugore wawe zitari ko buriya hari yageze harahagije gutyo mbese niko gukunda umugore wawe ugahora ureba ntabwo ari ibindi ntabwo ari ibingibi bisanzwe byacu by'uko imibiri yacu ikeneranye bikibyo ibyo birakeneranye ariko urukundo ruri hirya yo gukenera ruri hirya kugira ngo wenda abona ukiri mutoya haba ibyo bita kubenguka nabyo aribyo tubyita urukundo ariko burya ni uko hari utuntu 5-6 wajya gutekereza wabonye ku muntu bavuga ati mu bintu 10 nari nkeneye umuntu ndabona afite 6 burya nibyo bita kubenguka rero ariko si urukundo burya ntabwo ari urukundo byo birengaho mwatangiye kubana n'utangira kujya wibaza uti harya ubu nongereho iki ariko uzagenzura ahubwo twege tumaze kubana hatangira ahubwo kwibaza ngo nkureho iki utangira kugenda ukuraho kimwe uvuga uti cyane nari narabyoroheje reka ntangire nkaze gutya ndabona wa muntu uko namutekerezaga suku reka nkaze gutya nabyo birashoboka ushobora gukaza ariko ugakaza mu rukundo kuko ushobora ugakarira umugore ariko mu rukundo atari imigomwa atarimo kumuhima atarimo guhimana harimo mbese kuvuga ngo reka nkarenya kuko nteganya ko hirya gato azabyumva akabona n'icyo nateganyaga cyiza ari namutekereje hanyuma rero Imana yo yangizeyo kubyumva urumva ntabwo nanjye mfite uburyo nabikumvisha ariko yangizeyo
niyo mpamvu bakubwira ngo gira ubuntu ukagira ngo uri bufate ikintu gihera umuntu ubuntu gusa oya ntabwo ari ibyo rwose hari igihe wasanga ari no gusesagura cyangwa hajemo n'ubupfayongo kuko kugira ubuntu ni ukuvuga mbese guha umuntu uko uteye kugira ngo amere nkawe simbizi ibyo mvuga niba ubyumva neza ndimo ndagenda mbyumva ariko ku madogere yoroshye yenda madogere yoroheje ubwo nyine n'abarimo kutwumva sibyo nawe ubyumva iyo ibintu bihaye umwanya muri wowe niho bitangira gushinga imizi bikabona gukura yenda ubu ni ukubiba hazabaho kumera no gukura n'abantu bari kutwumva bafite ubushobozi bwo kuduha bafite ubushobozi bwo kuduha ibindi bitekerezo hari umuntu ushobora kuza kumva afite ikinyarwanda cyoroshye kiri bworohera umuntu kuhita abyumva birakomeye ni ibintu umuntu atabihaye umwanya atahita abyumva ariko nanone bifite ukuntu bigenda byumvikana wenda ku mibare itarazamuka cyane ntabwo twese tugira imyumvire ku mibare ingana ariko ubu hari uwamaze kubyumva kurenza uko ndi kubyumva hari n'uri bubyumve ku kigero kiri hasi y'icyange hari n'ushobora kubiha kubona ukuntu yasukamo utuzi yenda bikoroha ku buryo umuntu wese akaba yagutumira mu gihe ngewe numva hari ngewe nkurikije wenda numva nabitanga gutya noneho rero ubwo iyo ugaburira abantu bagira uburyo bakira amafunguro ayo magambo rero uko ari atatu urumva yenda ijambo ryitwa ubuntu riraremereye ariko nibwo buntu yangiriye ni ukuvuga mbese yangizeyo mbese yangizeyo mbese numva ariko naribwo buryo nabivuga yenda mbitekerejeho mariye gusaza icyo gihe numvaga ari ubuntu mbese ari ubuntu buri aho ngaho ibyo bintu yarabimpereye ubuntu koko gusa kumva ni ibintu yateruye arampereza ku buntu ariko siko bimeze ahubwo hari ibintu byayo yaje isukamo kugira ngo mere nkayo ariko nyine muri bwa buryo ariko ibikora ku buntu bikora ku buntu ubwo rero ayo magambo akora atatu niyo yamfashije niyo yambereye mbese umusingi aramfasha kugeza umunsi wa none ubwo wenda hagiye hashamikiraho andi mashami hagiye hazaho indi mitsi hagiye hazaho indi mizi nuko ayo magambo akora atatu niyo yamfashije kugeza uyu munsi wa none abadukurikiye baraza nabo kutubwira kuko ibintu turi kuvuga bimeze nk'ibintu biri mu ncamake nubwo dufite ibintu turi kubyagura bigira iminota bifata ariko harimo imikarago umuntu yumva ashobora kwifuza yuko twagarukaho mu kiganiro cy'ubutaha akavuga ngo muzatwagurire iryo jambo ryitwa ubuntu noneho tukicara tukavuga ku buntu gusa kubera ko ubuntu iyo ukoresheje indimi z'amahanga tugira mu ndimi z'amahanga tugira ubuntu tugira free ngubu mfite ino karamu muzehe ashaka kumbwira ati iyo karamu yimpe ndayishaka nkayiguhera ubuntu ariko ino karamu nguhereye ubuntu nawe ufite ubushobozi nubwo utayicaranye hano bwo kuba wagenda ukayigura ubwo ni ubuntu umuntu ashobora kugira undi nyine biri aho ngaho ndabyumva rwose ugahera umuntu ubuntu akaza aho ukorera bakamubwira ngo mfite amafaranga igihumbi nje twara ibintu by'igihumbi na 500 kuvuga ati 500 ndayaguhaye kuko uzi ko n'ejo yayabona noneho ubuntu buri grace ubwo muribuka ahantu hakoreshwaga ijambo ryitwa ubuntu butangaje ntabwo nshatse kubavuga ubwo noneho ni ubuntu budafite ikiguzi kuvuga ngo grace ni ubuntu ariko budafite ikiguzi kuba Imana yaduhaye Yesu ngo aducungure yamuduhereye ubuntu ariko turamutse tunaterateranije ubushobozi bwose twagera kuri icyo kintu rero abantu badukurikiye nimubishima muzatubwira ubwo buntu nabwo tubwagure ubuntu Imana yatugiriye ubuntu bwinshi twagiriwe n'Imana muzatubwira tubyagure duhereye ukuntu muzehe harimo kubidusobanurira hanyuma ubundi wenda tugiye mu ntangiriro ya byose ubwo ya magambo ukora atatu n'ubundi aragaruka mu ntangiriro ya byose kuko urabona Imana yaravuze ngo turimo umuntu urumva n'imitekerereze ni inama umuntu ntahari
urumva ntari habayeho indi nama rero turimo umuntu asenato urumva mbese tumugire twebwe turemo umuntu ariko nyuma yaho tugire asenato tumugire twe urumva tumugire si nkatwe wene ariko nkatwe sinzi wumva atari ijambo riryoshye tumugire twe niturangiza tumugire twe noneho nibwo bwa buntu rero utabonera igiciro cyangwa se nirwo rwa rukundo uriya yari yagerageje kuririmba ati n'abisi bose bafashe ibyatsi bakandika ngewe rero nkurikije aho ubwenge bwacu bugarukiye njye urukundo narugize isanzure sinzi isanzure urabona ntiriri guhagarara sibyo kandi ibiririmo ntabwo turabimenya byose n'umuntu tuzarinda tunasi hari manza na kisa azagaruka tuvane wenda tuzabimenya tumaze kwigira hirya gato sibyo noneho rero byambabazi rero urabona umuntu noneho afashe icyemezo kitari cyiza ariko noneho ryaje umuntu avuga ryitwa imbabazi rero ntiyanaretswe kandi yagombaga kurekwa rwose bakamureka akasinzi mwene data niwe kera tukimara gukiza twigize kubaho ibintu by'uburyohe mbese ukumva uraryohewe rero hari mwene data njya nibuka cyo ko yagize rwose amaze kuryoha ati na shitani ariko buriya arimo gusenga ati wazamubabare nawe rwose ariko buriya nyine shitani urabona we yararitswe duenda dushyize mu ijambo ryumvikana shitani yararitswe ibyo yakora byose ubu yararitswe cyangwa se kera hari ukuntu ababyeyi nanone bajyaga bavuga bati turaguciye sinzi bakakureka hari n'ukuntu Imana yabwiye Kayini iti ndakuretse sha Kayini aravuga ati ndetse namererwa ati bo ati ndongeye ndigaruye ati ntihazagire ikigukoraho gutya na gutya urumva yararetswe ariko hahita hagaruka akantu nibyo rero navuga ngo n'ubundi mu ntangiriro y'amagambo n'ubundi natatu gutekererezwa sibyo kugirwayo no kutarekwa gakurikirana noneho nibyo byafashije ikiremwa muntu inyoko ya muntu gukomeza kugeza uyu munsi wa none nuko Imana yayitekereje ibintu bitazashira Imana yagize umuntu yo hanyuma kandi ishyiraho no kutavuga ngo sinzakureka sibyo hari ibintu twavuze ariko ntabwo nzi niba twabigarutseho neza uruhare rw'umwana mu rugo nabyo hari twagarukaho gato umuntu nyine aretse yarekwa ariko se ashobora no kutareka hari imirimo aba agomba gukora mu rugo agomba gukora mu rugo rw'Imana cyangwa se muri n'inzira y'agakiza muri bino bintu bya Yesu turimo byo umuntu abyitwaramo gute ku buryo niba Imana imukoreye ibi ngibi tuvuze ndetse n'ibirenzo tutavuze we noneho imyitwarire ye ni ukuvuga cyangwa se inshingano z'umwana mu rugo sinzi reka twongere dusome wowe fata igitabo muri icyo gitabo cy'Abefeso noneho tubanze wenda turebe uko Pawulo yabitekerezaga Pawulo urabona mu Befeso ibice ni 3 umurongo wa 14 no kugera kuri 19 Abefeso igice cya 3 ku murongo wa 14 avuga ngo nicyo gituma pfukamira data wa twese uw'imiryango yose yo mu ijuru n'iyo mu isi yitirirwa ngo abahe nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri gukomezwa cyane mu mitima yanyu kubw'umwuka we kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamiye muhabwe imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari bw'uburebure n'ubw'umurambararo n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikijyepfo bwarwo ubwo ari bwo 19 mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa ngo mwuzuzwe kugeza ku kuzura kw'Imana
yarapfukamye arasenga, ariko yari yabanje kureba bari Abefeso, hari umurongo mwiza bari bariho, ariko aragerageza kuvuga ati niyo mpamvu iyo mpfukamye rero mba ndi kubasabira. we rero warumbaje uti hari ibintu umwana agomba gukora, cyangwa se iyo umaze gutangira urugendo rwa gikristo cyangwa umaze kwinjira muri Kristo Yesu, hari ibyo usabwa rero. Urumva urabona yapfukamye avuga ati ndapfukama kugira ngo mumenye ubumenyi se uko wabibonye ntabwo si ibishakishwa, sinzi bari mu ntiyaye ubumenyi burashakishwa si cyangwa se habaho kujya kwiga cyangwa habaho kwiga kugira ngo ugire icyo umenya, ugire icyo umenya. No kuvuga nubwo yaguteretse mu isanzure, ariko rwose hari icyo usabwa, aragusaba nibura genda iyo sanzure, ugende kilometero runaka utumbagiye, wumve urahejeje, sibyo? Cyangwa se wenda inyoni iraguruka ikaguruka uko amababa yayo agenda angana, uko amababa agenda yiyongera akaba menshi niko igenda iguruka ikagera kure, sibyo? Noneho rero icyo usabwa rero ni ukumenya. Urasabwa kumenya rwose, ntabwo rero wamenya utagiye kwiga, utigishijwe, kandi ntiwamenya utigishijwe. Ubwo urumva rero uragomba gusanga ikikwigisha kikwigishe, urasabwa kugira ngo wige, kugira ngo umenye, sibyo? Kuko mu isanzure niwicara ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ukuvuga mbese genda igitambika kuko niko yavuze mbese, cyangwa se genda igihagarike, manuka se, sibyo? Ariko ugende wamanuka ujya hasi, ubwo baravuga ngo no gushinga imizi, wagira gutya uragaba amashami, watumbagira nuko mbese. Urumva rero uko Pawulo yasabiye Abefeso, basabira kugira ngo bige hanyuma bamenye. Umenye ruva mbese sinzi, hari ukuntu Yesu nawe akiri ku isi abigishwa bari baryohewe, siko byari bimeze, buri bari baryohewe bose. Ariko igihe cyarageze aravuga ati nyamara ningumana namwe ntabwo biri bube byiza, reka ngende rero. Noneho muri uko kugenda kwanjye niho muzatangira gushakashaka, sibyo? Mukazenguruka noneho rero, kuko nkiri kumwe namwe murabitsinda, sibyo? Mukaguma ahantu hamwe. Hari ukuntu Abisiraheli, hari ukuntu mu Isiraheli bavuga ngo Abisiraheli baragwira ariko barangije baranakwira. Sinzi niba wumva, hari ukugwira ariko ukanakwira impande zose. Ugumye hamwe ntabwo byaba ari byiza, byagaga cyangwa se wamugara, sibyo? Wagaga cyangwa wamugara, urumva mbese, cyangwa amazi adatemba. Amazi adatemba urumva icyo ari cyo, aragaga cyangwa se haba ukuntu mbese imyanda ntihaba harimo kwinjiramo ubuzima bushya, nanoneho n'ibishaje ntibiba birimo kugenda. Ya mazi rero aragaga. Niyo mpamvu rero Yesu yavugaga ati reka mbave iruhande, nimbava iruhande mutakindeba muratangira mushakishe, sibyo? Ariko koko amaze kugenda babonye ko ariho umurimo ahubwo wagutse, ni naho bamenye kuruta uko bari bazi. Na Pawulo rero yaravuga ati mwebwe Abefeso, iyo mfukamye numva nasaba Data wa twese kugira ngo mbese mumenye cyangwa se abahishurire, noneho mugire ukuntu mwigira imbere mbese. Imirimo rero usabwa irasaba kumenya ibintu, ukamenya ubugari, ukamenya ubugejo, ukamenya ubujya hasi, sibyo? Mbese uvuga mbese kugira ngo umuyaga wenda utazakugurukana, ubushoye imizi, sibyo? Ufite aho uvoma, noneho kandi wagutse burya nta cyaguhirika. Burya kandi iyo wagutse unigizayo, sinzi hazamo n'ijambo ryitwa kwigizayo. Iyo waguka wigizayo, sibyo? Iyo uzamuka ubusumba, sinzi iyo ujya hejuru hari ibintu byo hasi burimo gusumba, donc bidashobora kukugeraho uko urabisumba.
kandi ubwo nanone uba ugenda witegera ureba kure. Urabona ko mbere tukiri muri bya bikomera nakubwiraga wabonaga inkuta z'imisozi ukavuga uti ijuru buriya rimanukiye hari inyuma isi nahiri. None uko wigiye hejuru usumba ya misozi ugatangira kubona indi misozi hirya. Niwo murimo wawe rero n'uwo nguwo rumva hari umuntu yagarukira ngo ni icyo usabwa. Ariko turi ku ijambo ryitwa kwaguka. Mu Baheburayo Pawulo yavuze, uyu mwanditsi wandikiye Abaheburayo yavuze, ntabwo nshaka kugaruka cyane wenda ku wanditse igitabo kuko numva batabihurizaho. Ngombwa n'ubuzima tubonamo gusa, ubuzima tubona mu gitabo ntabwo twibanda. Hari amagambo 6 yavuzeho ngo ntabwo dukwiye kuguma muri ibyo bya mbere, ariko nabyo iyo mbirebye nsanga ahubwo ari byo tuzengurukamo, tumeze nk'abantu bagenda ku ruziga. Kuko navuze ngo icyambere ni ukwihana imirimo ipfuye. Ubwo imirimo ipfuye umuntu yakagombye kuba muri 80. Waragombye gutandukana nayo. Gutandukana nayo. Ikindi kwizera Imana. Ntiwirirwe byo kwizera ukibyigishwa bikabyabaye ubuzima bwawe, ukabyumva nyine Imana ukayizera nta kindi kintu kize ku ruhande ku buryo uyinezeza, kuko umuntu utizera Imana nta yinezeza. Ntabwo yinezeza. Ukabura aho uri mu buzima bunezeza Imana. Icya gatatu yavuze ngo kubatizwa. Ibintu byo kubatizwa ukamubizi utakivuga ngo bamwe ngo ni ku gahanga, ngo abandi ngo baribiza, abandi ngo ni muri piscine, abandi muri Rodani, ibyo bintu utakibitindaho ubizi neza. Icya kane yavuze byo kurambikwa ibiganza, ukaba utakivuga ngo ukaba mbese atari byo kirimo. Ariko iyo ndebye imyigishirize iri mu madini atandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga, nahanga niho tugeze ibitekerezo, cyangwa naho ntituramara kuhamenya. Turacyari kuko ari ngombwa kuhatinda, cyangwa se niho ibitekerezo bya muntu bikigenda bizenguruka. Ubundi rero ibi bintu byose Pawulo yavuze muri iki gitabo, bari Pawulo numva Pawulo yakagaruka. Pawulo yabaye Pawulo. Ariko iri jambo yavuze ubundi muri hari iyo twiga, urabona amashuri abanza, ntitwita amashuri abanza, amashuri abanza sibyo. Uravuga ngo mu Giswahili uravuga ngo ni amashuri n'umusingi, bamwe bayita umusingi sibyo. Noneho mu Kirundi bavuga ngo ni amashuri y'intango. Intango bicyari cyo intango numva kari akantu batangira kabonekaga mu kibo, cyangwa se mu baboha ibitebo, cyangwa se bakoraga biriya bisenge by'amazu ari ya Kinyarwanda yenda niba y'ibyatsi. Nukuvuga rero intango aho bihera cyangwa se aho bihurira. Ariko aya mashuri rero ariya y'umusingi se cyangwa se abanza mu Kinyarwanda cyacu, ibintu byose barabikwigisha sibyo. Ukabyiga kuva mu wa mbere kugera mu wa gatandatu. Nkeka ko nta bindi bintu bizongera kuza buriya, ahubwo uragenda bakagenda bakarushaho kubyagura, cyangwa bakajya babigarura mu buryo butari bwabo, butari nka bwa bundi, ariko ari cya kindi wanyuzemo muri ya mashuri y'intango. N'ubundi nicyo bagura, nicyo baheraho bakora, ni naho ubwo bagusuzumira bakavuga bati uyu mwana bya bintu uramwanditsi rero w'Abaheburayo yavuze ntabwo rwose umuntu atana nabyo, ahubwo biraguka rwose, biriya bintu byose biraguka. Nkiga mu wa gatandatu primaire, hari umusaza wanyigishaga, ntabwo nshatse kumuvuga amazina, ariko hari ibintu by'imibare ntumvaga neza, nkagira ibyo numva nkabyibandaho, ariko hakagira ibyo nkumva nyine birahabwa. N'ubundi ninjya muri segonderi wenda sinzanabyiga. Yego, ngeze muri segonderi mu wa mbere, bya bindi nasaga n'ukatira mpita mpura nabyo. Nibyo ahubwo wahise uhura nabyo. Ndwana nabyo ndahikura, ndavuga nti ndahikuye. Ejo bundi ngeze muri kaminuza mu wa mbere,
bya bindi nakatiye mu wa gatandatu primaire nagira mu wa mbere segonderi nkabikora kugira ngo uhikure nasanze ari byo bihicaye. aha noneho nsanga ahubwo bihari mu buryo bwakabaye buri no munsi ya bya bindi nize cyagiye. iyo mba narabyize neza cyagiye, iyo narabyize neza cyagihe kwita nkomeza ya buriya rero nari amagambo yo mu bahebura we ari amagambo buriya nubwo avuga ngo ntitwakagombye kuba tukiri muri ibi, ahubwo ntimwakagombye kuba mubisuzugura ko ntacyo bivuze. twagombye kuba mwagombye kuba mubimenya mukabyagura bikaba binini cyane, mbese wenda bisubiremo ngero bisubiremo wumve tujye kwihana imirimo epfuye. kwihana nicyo kintu cya mbere babanza, mbese kwihana. ubundi ubwo ni ijambo ryitwa kwihana. kwihana mbese kwihana ubundi naryo jambo niba ari ijambo Pawulo Yohana mu butayu nihana ibyaha byanyu. Na Yesu atangira ubutumwa nawe yatangiye avuga ngo ni mwihane. urumva rero ni ijambo rya mbere ribanza, niryo jambo bagomba kugira bati ihane, kubera ko umwana w'umuntu kuri akuntu ko kuremwa nka akagirwayo, sibyo hari ukuntu yahindutseyo, ariko irimo kugenda yigirayo yigomeka simbari donc Imana yamugizeyo, noneho we atangira kubayo yo yigomeka. yigomeka noneho rero uko kwigomeka yiyumvamo ubushobozi. noneho ubutumwa rero bwa Yesu Kristo bwaje buvuga ngo nyamara reka tukubwire hanuka aho hantu, ongera usubire bimana isubira muri ya yindi, subira handi waheye. bimana isubira muri ya yindi, n'ubu Imana igiye kwigenga birakubera bibi. niyo ryo jambo rivuga rero ngo nimwihane rwose, mbese wowe ishyire mu gihano, wowe iyambure ibyo bintu wumvaga byari bikuzengurutse kandi ahubwo wishyizeho kugira ngo uremere. urabona ziriya modoka zijya mu makurusi donc ziba ari imodoka zisanzwe, noneho bakazongeraho ibindi bintu biri butume buremere ku buryo izajya inyura mu kuko ntipfe kubirinduka. noneho n'umuntu nawe Imana yamugizeyo atangira kujya hirya yishyiraho ibindi bintu kugira ngo ariremereza. noneho rero Yesu ubutumwa yazanye ahubwo ngo ikureho ibyo bintu wongere ugaruke muri yo. urumva iki kintu ni ikintu se urumva wareka n'ubundi, ahubwo cyagure ni ukwiga mbese hora mbese urwo rugendo rwo kwikuraho ibintu rugire runini pe. sinzi urabona wenda urabona ibiro mfite wenda ubu ni byinshi, ndetse mu biro 90, sibyo? noneho bakambwira bati rero ibyo biro bigabanye nyamara, sibyo? noneho rero nkazajya ubwo mbigabanya ku buryo umuyaga uhuha ukanguruka agenda. bakambwira bati nutagabanya ibyo biro ntabwo uri bushobore kuguruka ngo ugwe hakurya hariya. noneho nkarwana intambara yo kugabanya ibi biro kugeza igihe noneho nzagira ibiro bituma naguruka nk'inyoni. sinzi niba ubyumva. niko urumva mbese kwihana byo birakomeza. ariko rero ikibazo rero nuko Pawulo icyo yaravugaga ngo kuki mugikeneye ko mbabwira ngo ni mwihane. mwagombye kuba murimo kumbaza muti kwibi bimaze kubikuraho hasigaye ibiki ngo nabyo bikureho. ibyo ngibyo ariko ubundi kwihana mu musingi. icya kabiri kwizera Imana. urabona Yesu nawe yaje ubutumwa mu butumwa bwiza buriya ijambo rikomeye ni ijambo ryitwa kwizera. ijambo ryitwa kwizera ni ijambo rikomeye mbese yaje avuga ati mwizere Imana nanjye munyizere. buriya rero iriya jambo ubundi ijambo ryitwa kwizera ni ukuri. reka da kwizera nyine urumva none se nyine warema se icyo utamenye barabanza ukamenya, sibyo? ariko ibamara kumenya ukarema ikintu wamenye ukakirema. nuvuga mbese ndaza nkakubwira nti hariho Imana data, hariho na Yesu Kristo, sibyo? urumva ko ndabikubwiye urabimenya.
ariko igikurikiraho rero ni ukwizera. Urumva kwizera ni ukumenya byo koko, ariko ukizera. Noneho rero ya mana se iri hehe? Yesu ari hehe? Noneho rero ukabirema muri ugahita ubirema muri we ukavuga uti Imana ndayiremye ntifatika, na Yesu mise murema rwose kandi ararimetse. Urumva nibwo rero nibwo buryo rero Imana bambe Yesu yabwiraga abigishwa be bati ubu mukindeba ntabwo mwizera. Murabona ari urabona bihagije, reka nigireho gato mutangire kumpunga mubanje kundema, mujye mundema muri mwe kugira ngo ikibazo gikemuke muzajya mubanza mu ndeme. Noneho rero niyo mpamvu yaje avuga ati nimwizere Imana cyangwa se nimureme Imana nanjye mu ndeme. Uyu wanditse igitabo cyabo rero yavuga ati se koko ubu koko muracyansaba ko mbabwira kwizera koko? Mwagombye kuba ahubwo murimo kumbaza uburyo kwizera byaba binini. Urabona mbese hari ahantu Yesu yabwiye abigishwa, barabwira ngo mugize kwizera kungana n'akabuto ka sinapi. Wenda akabuto ka sinapi mu buryo busanzwe ni bwa bundi twavuga ngo haguka igishobora kwaguka. Haguka igishobora kwaguka, hari n'ibitaguka. Akari akabuto ka sinapi rero avuga ati ntikagaragara nyine, ariko iyo kagiye mu gitaka karamera, nyuma y'imyaka 10 kaba ari igiti, nyuma y'imyaka 20 gutyo na gutyo gutyo na gutyo kigatangira kigakururumba kikaba cyakwira isi yose. Sibyo? Nibwo buryo yavugaga, ariko yashakaga no kutubwira ngo dushoboye kurema Imana ingana n'akabuto ka sinapi. Iyo wayikoresha igakora ibintu, donc igakora ibintu akantu kari hasi y'ishaka. Mushoboye kurema Imana data nibura kangana nako gato gashoboka, kaba karuta uko nguko mwibwira ko muriho. ahari bino bintu birasaba kubiha umwanya, kuko ikintu cyose umuntu ashaka kumenya giha umwanya. Umwanya uha ikintu uba ungana n'urukundo igikunda, bikanangana noneho n'ubumenyi uzakimenyaho, noneho n'umusaruro uzagikuraho. Rero ahari tubaye nk'abavuga bibiri kandi n'ibitandatu, reka twe kubivuga byose, ahubwo nibidushobokera kudushobokera byo ntabwo byatunanira, ahubwo abo turi kuganiriza natwe ubwacu nitwumva tubikunze tuzagenda dufata kamwe tukavuga, cyangwa dufata tugende dutondekanye utwo tuntu twose. Kandi nanone ibingibi tuba tuvuze gutya, urabona Uwiteka yabwiye Abisirayeli ati nduwo ndiwe. Wenda hari umuntu nkatwe cyangwa undi mugenzi wacu we yaravuze ngo ndukuri. Uwo ni mugenzi wacu, wenda ntaho byanditse muri no Bibiliya, ariko no muri Bibiliya ukurikiranye yarabivuga ngo uko mfata niko ukuntu wandemye niko bukwigaragarize. Wenda tujya muri yaje muri cyitwa kwizera. Noneho rero yabwiye abantu ati nduwo ndiwe. Umugenzi wacu waravuga ngo ndukuri. Ubu yende natwe rero tuba tubivuze uko turi. Kandi ubwo nyine muri Nyagasani ntacyo bimubwiye, uko nguko twamwakiriye nuko nawe nyine yase araza akatwireka gutyo. Ubwo tubivuze nk'uko turi. Bagenzi bacu turi kumwe muri ubu buryo nabo bazabitugarurire uko bari. Sibyo nyine wabibona ko ikijumba n'ikijumba, ariko umwe aragiteka gitogosheje, undi agihekenya, undi acyongeraho ifarini, undi ikijumba kigakomeza kikaba ikijumba, ariko kikaryoha mu buryo butandukanye cyangwa kikaryoha mu buryo butandukanye. N'iri jambo rero ubwo tubivuze uko turi, hanyuma nabo bazabivuga uko bari. Sibyo? Imana kandi ubwo ibimeze nk'uko bari, natwe ikaba imeze nk'uko turi. Murakoze. Hari turimo tugenda tugana ku musozi wa kino kiganiro, hari indirimbo yitwa Saha Gusa.
ahari iyo ndimo kuyumva numva isa niyubakiye kuri kino kiganiro twaganiriye. Saha gusa abakunzi bacu turaza kuyibarangira, turaza kuyibereka, tunayibumvisheho wenda mu buryo buringaniye, ariko biravuga ngo saha gusa hari n'ahandi nkwiriye kugera, ariko biransaba nyine kugenda, gutera intambwe nkagenda. Iyi ndirimbo niba ubyibuka nko mu gihe igitekerezo cyakuzagamo, yaje gute, wari uyishingiye wenda kuwuhe musingi kugira ngo ize saha gusa byumve uyu munsi umva ariko biraguka cyane kurenza icyo gihe, kandi yaraje yanditse neza, ifite imikarago myiza. Ndashaka yuko tuyihuzaho gatoya n'ano magambo twaganiriye, hanyuma wenda tukaza kugana ku musozo nyuma. ni ukuvuga urebye ino ndirimbo rwose uba wumva mbese hari indirimbo zagiye zituzaho, cyangwa se twagiye wenda tuvuge twagiye twandika tukazihana n'amajwi yazo, sibyo? Noneho hari n'indirimbo rero wumvaga mu buzima bwanjye nyine ijambo nkumva ryabaye rigari muri ngewe, noneho nkarishyira mu nyandiko ngufi, nkarishyira no mu ruririmbo, wenda tugasohora iyo ndirimbo abantu bakayitisha gutyo. Noneho rero hari n'indirimbo wumvaga ijambo utaryumva ukajya utegereza, hakaza igipande kimwe ukabika, ejo hakaza ikindi ukabika, kugeza igihe nyine indirimbo izuzurira. Noneho rero iyi ndirimbo yo uburyo twayikoze yo nayo ni ukuvuga amagambo yagiye amanuka, kubera ko saha gusa hari n'ahandi dukwiriye kugera, si n'ibi gusa, hari n'ibindi dukwiye kugeraho. Saha gusa ni ukuvuga mbese ni aha hantu uhagaze, ni aha hantu ugeze. Ni ukuvuga wenda kera tukiri muri bya bikombe nk'uko twatangiye tubivuga, warareba ukabona ari aho ngaho uri. Noneho wakwigira imbere umaze kurenga wa musozi, ukongera ukabona indi misozi hirya, ukavuga uti ha hantu narindi burya ntabwo hari hahandi gusa, hari n'ahandi hirya. Noneho rero navuga ngo maze kugera mu itorero numvaga ndyohewe, maze kugera mu itorero numvaga ndyohewe, ariko ijambo ry'Imana ritangiye kunzaho numvaga haje ubundi buryohe, sibyo? Noneho mbatizwa bashyira muri Yorodani, numvaga ari ibintu byiza, ariko umwuka wera amaze kunzaho numvise mbaze kubatizwa umwuka wera, numvise noneho ahubwo biryoshye kurusha urumva mbere kwinjira muri uwo muryango w'abera wumvaga ari ibintu biryoshye, ukavuga uti dore abantu tungana, ukumva nyine birasumba hanze waruri, ariko wagumya gutindamo ijambo ry'Imana ukumva riragenda riryoha kurusha guhura n'abera gusa. Noneho umwuka wera wabatizwa umwuka wera ukumva uraryohewe kurusha kwa kundi mbese wumva mu mazi ukumva uraryohewe. Noneho wagera igihe cyo kubwiriza bikaryoha kurushaho. Noneho wagera igihe Imana iza kugusura muri wenyine utagombye kwifashisha abandi, ukumva uraryohewe kurusha noneho bya bindi byose. Mbere ubatizwa umwuka wera wumvaga biryoshye, ngira gutya wumvaga biryoshye, ariko noneho Imana ubwo yaje kugusura yonyine murimo kuganira ukumva noneho uraryohewe kurushaho, sibyo? Noneho rero niyo mpamvu rero ino ndirimbo ivuga ngo saha gusa hari aho ugeze, ntabwo ari aho gusa, komeza ugende, hari n'ahandi, sibyo? Si ibyo gusa umaze kwakira rero, hari n'ibindi, si ibyo gusa, urumva? Uramva rero niyo mpamvu ririya jambo rivuga rero ngo ibya mbere bya Kristo niko twabigezemo, ariko ntitugumaho, dukomeze dutambuke, dukomeze twigire hirya, hari ibindi dukeneye kumenya.
wenda hari aho bazanamo ijambo ryitwa ubwenge ntabwo twije turizana ariko burya ubwenge ikintu kiranga ubwenge uri umuntu twita umunyabwenge ubwenge butera kwiga uguhatira kwiga bikabyara ubumenyi bikabyara kumenya noneho kumenya bikwigisha bikuvana mu bujiji iyo umaze kumenya urajijuka none iyo umaze kujijuka utangira gutunganya ibintu sinzi niba urumva ukuntu bigiye bikurikiranye utangira gutunganya ibintu noneho nyuma yo gutunganya ibintu urumva haza uburyo bwo kubyagura ibintu umaze kwizera tinabitunganyije utangira kubyagura noneho rero ibintu bimaze kwaguka bibyara uruhererekane noneho niyo mpamvu rero iri jambo iyi ndirimbo rero saha gusa ni ukuvuga wenda si bwa buryo bwo kwicara ngo wandike ijambo ni uburyo bwo kugenda haza agace mbese hakagira igihe kimwe hakamanuka iki gice byose ukazabyegeranya rero ukabigira indirimbo ifite ibitero byinshi ntabwo wakwiriye kubyinjiramo wenda hari ikivuga ngo ntibikabe ntibigakomeze ko twarumba kurumba ni ukuvuga mbese ikintu kitari bubyara umusaruro cyangwa se ko twagwingira nabyo bita kugwingira ikintu kitari bubyara kitazabyara umusaruro mbese kandi umwami yaraduhamagariye kuba ingabo z'imitamenwa zirwana zitsinda zitwaza zigana imbere zaguka mbese nibyo bita kwaguka noneho hari n'ikindi kivuga ngo kandi amata adafunguye dore yuzuye ibicuba kuki tutayanywa ngo duhinduke rwose abasore barebare urabona muri iki gihe ubona ko abantu bari kugenda baba bagufi sinzi bari kubera ko amata yabaye make ariko mu bihe bishize hari ukuntu wabonaga mbese abantu ari iminage abantu banyweye amata mbese abantu baza kubabwirwa no kuba babanza bakabiminage ibyo kubyigwa bikazaza nyuma ariko abantu babanje kwiminage naho abantu baragenda bahinduka ingwingiri baba bagufiya amata rero yuzuye ibicuba abantu bayanywa bagakura bakajya mbere hari rero twavuga ngo ubwenge nibwo bubanza noneho ubwenge bukaguhatira kumenya rero noneho wamara kumenya ubwo uva mu bujiji wamara kuvamo ugatangira gutunganya ibintu wamara kubitunganya ukabyegera byinshi wamara kubigira byinshi bigahinduka uruhererekane no kuvuga mbese ibintu ushobora kuzasigira n'abana nabozukuruza gutyo yego muzereka tugushimire tunashimira Imana ibanye natwe muri kino kiganiro kandi ntekereza ko wamugeni ntabwo ari aha gusa iki ni ikiganiro tuganiriye abakunzi bacu bateze amatwi baraza kucyumva bakomeze bacyumve ndetse banashyireho komenti uko babyumva icyo bifuza twagarukaho mu kiganiro cy'ubutaha turahari ku bwabo turahari kuba umuntu wese ufite ubushake bwo kutwumva kandi tugumye mu byambere bya Kristo ntitubigumemo cyangwa se ntitubireka ahubwo twaguka mu by'ubwenge no kumenya tukagaba amashami tugakwira tugahaguruka tukaba barebare tugashora imizi tukanagenda tukagara tukigizayo ibyo dukwiye kwigizayo tukagarura ibyo hirya dushaka kuko twaba twabigezemo reka rero dushimire umuntu wese uduteze amatwi udukurikiye utanze umwanya we akatega amatwi kino kiganiro kandi rwose turahari ku bwanyu turabakunda turashaka yuko twakaguka nk'uko mubona uyu muyoboro wacu uri ni ukwaguka dufite ibintu byinshi byo kuganiraho hari ibyo twagiye tubaha bimeze nk'ibibatera amatsiko ibyo ngibyo rero mubigarukeho muri komenti mutubwire muti turashaka ibi nagira ngo rero twongere twakire muzehe udusengere hanyuma dusoze kino kiganiro tuzongera gutaha turagushimiye uyu mwanya wose dufashe ntabwo twatekerezaga ko twaryoherwa bigeze aha ngaha ariko turagushimiye kuko uno mwanya utabaye impfabusa ahubwo turaryohewe kandi turagutse hari n'icyo tumenye hari n'ukuntu twari tuzi ko biri muri porogaramu zacu ariko wowe
waje ibintu byose ubihindura bishyashya, waje ibintu byose ubishyiramo andi maraso, ubishyiramo ubundi buzima. Tugushimiye rero kuko ari twebwe twaryohewe, ari n'abadukurikiranye, ari n'abandi bizageraho bizabyara ubuzima nk'uko ubwo buzima bwatugezeho, bukaba butubeshejeho imyaka yose, kandi bukaba buzakomeza n'ubugingo bugiye gukurikiraho. Bana natwe muri byose rero, iki gitekerezo bagize cyo kugira ngo ijambo ryawe cyangwa se ibyawe tugire uburyo tubiganiraho, tugire uburyo tubibamo, tugire uburyo tubyagukamo, gumye gishyigikire. Turagushimiye kuko umwuka niwe wadusigiye hano ku isi kugira ngo azabane natwe, ajye aza akwegere, arebe icyo utekereza, akituzanire, natwe ajyane ibyacu dutekereza abikugezeho. Uwo murimo wakoze, iyo mikorere turayigushimiye, byose tubijije mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.